Yes, ko uyu munsi twongere tugaruke mwimenya ko TV ni byagiye bisohoka mu bitangazamakuru. Uyu munsi tukaba tugiye kwikubitira muri showbiz. Tugiye kubita muri showbiz turebe amakuru yo kuvuga yuko undi mu producer ukomeye cyane hano mu Rwanda agiye kwimurira ibikorwa bye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Murabizi neza yuko hashije iminsi mike cyane hari umu producer nanone ugiye mu Bwongereza, umu producer witwa Made Beat wabikoraga neza cyane nawe yibereye hariya mu Bwongereza. None Clement, ishimwe Clement nawe usanzwe ari umuyobozi muri Kina Music, atangaje ko agiye kwimurira ibikorwa bye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwo yabitangarizaga itangazamakuru rero yatangaje yuko ngo afite itsinda bari arimo gukorana ryo riri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bityo iryo tsinda rikaba ririmo kwakira abahanzi bakeneye uko babakorera ibikorwa, bityo akazagenda agakubitayo ukwezi kose bareba uburyo bafasha abahanzi b'abanyarwanda bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngo kuko batabona uburyo bwisanzuye bwo gukora indirimbo zigezweho cyangwa se indirimbo zimeze neza cyane. Bityo akaba ariyo mpamvu yafashe umwanzuro yuko yakorana n'iryo tsinda, nawe agasimbukirayo ubundi agafatana n'iryo tsinda bakareba uburyo bakorera abo bahanzi b'abanyarwanda ba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika indirimbo zimeze neza. Yakomeje atangaza yuko rero mu bo mu itsinda barimo gufatanya harimo Ernesto ugezi wabo ndetse akabamo na Cedru, aho abo bose bazajya bafatanya, ndetse ngo uku kwezi agiye gukubitayo ngo ni ukwezi kwigerageza kugira ngo barebe yuko umushinga wabo barimo gupanga wazatanga umusaruro. Hanyuma nyuma ngo nibabona utanze umusaruro bazajya bareba uburyo abo ngabo bakira abakeneye ko bakorera indirimbo, hanyuma nabwo asimukireyo babakorere, kandi noneho ngo barebe uburyo bajya banategura ibitaramo, hanyuma abahanzi bakorera muri Kina Music bajye gukorera ibitaramo hehe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Urumva byaba ari n'ibintu byiza yaba ari ukwagura umuziki nyarwanda nyamuneka, gusa ariko se buriya nashobora kugerayo akaryoherwa ugasanga ugasanga ibirindiro bibaye ibirindiro, nawamenya ariko birashoboka yuko yaba ari ukwipangira imishinga yo gukora gutyo gusa yo gufasha abahanzi, ubundi akazajya yigarukira hehe irwo hano mu Rwanda. Yes, ingayo amakuru yo kuvuga kuri Clement rero murabizi neza agiye kugenda nyuma yuko Made Beat nawe yagize gutya akakarenga agiye kugenda nyuma yuko Made Beat nawe yagize gutya akarenga akaba yibereye mu Bwongereza. Clement nawe agiye kwicira ishene akubite muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ayo nguko rero nasoza nkushishikariza wowe turi wakora subscribe kuri iyi channel yuko wakora subscribe ubundi tukajya tubana umunsi ku wundi. Ndabakunda cyane Mr. Habu Big Baby Mind umuhungu wanyu.